mu gihe cyo kwibwirana nagiye numva abantu benshi tuziranye tudaherukana, numva urukumbuzi rwinshi mu by'ukuri, ariko iyi burakeye ni uburyo bumwe bwiza Imana yaturemeye kugira ngo twongere tumenye, twongere tubonane nubwo tutarebana, ariko byibuze tukamenya amakuru yabo, tukamenya ko abantu bakihari, tukamenya ko abantu bagikomeye ku mubiri no mu mwuka. Imana ishimwe cyane. Amen. Icyo ngiyo ndashima Imana yuko yongeye kumbonera umwanya mwiza wo kuganira ijambo ryayo, ikoresheje umukozi wacu, umukozi w'Imana Aimable. Ku bwanje mbona ari favor nyinshi cyane, mbona ari privilege cyangwa se iteka Imana yabinteye kugira ngo nganire ubwoko bungana gutya. Mu by'ukuri kugira ngo ari njyewe uganira ijambo ry'Imana imbere y'abamuzehe nubaha cyane, twavutse dusanga bari mu murimo w'Imana, n'ubushye kumwe na ba Reverend Noah, Pastor Ruganza, n'abantu nubaha, kandi nzi ko bafite inararibonye mu murimo w'Imana n'abandi benshi cyane. Kugira ngo ubone iyi favor yo kuvuga Imana ni ibidasanzwe, n'ibyo gushimira Imana. Amen. Nanone ndashimira umukozi w'Imana Aimable wongeye kundarika kugira ngo tubane. Igihe umuyobozi wacu Aimable yansabye ko uyu munsi tuzaganira ku ijambo ryo gukorera Imana mu byo dutunze. Hanyuma rero nibutse ko mu nyigisho duheruka ubushize, ijambo ry'Imana naganira ubushize, kuba byibuka twavuze ku gutekereza neza. Mu magambo twavuze dusoza muri iyo nyigisho gutekereza neza, twavuzemo amagambo avuga ko tugomba gutekereza gukorera Imana mu byo dutunze, tukabikora tugifite uburyo, tukabikora tugifite umwanya. Kuba rero umuyobozi yatekereje ko uyu munsi twaganira kuri iyo teme ivuga gukorera Imana mu byo dutunze, ni byiza rwose. Ndabona yahumekewe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Rero iyi nyigisho natekereje ko twazayisangira cyangwa se mu buryo butatu. Yambwiye kuko tuganira uyu munsi n'ejo, ariko nanashyize mu byiciro bitatu. Undi munsi niyaboneka umwanya nabwo tuzabivuga. Ndizera ko umwanya uzaboneka, ariko kuri uyu munsi wa none turavuga gukorera Imana mu byo dutunze. Hanyuma ejo nibikunda Imana nitugezayo tuzavuga ku ngororano Imana iha abayikorera. Hanyuma ikindi gihe nitubona umwanya tuzavuga nanone ku mirimo y'urwibutso ku Mana. Ibi byose ni ibintu nabonye bijyanye cyane. Gusa nibajije akimbwira ngo tuzaganire ku buryo mu buryo gukorera Imana mu byo dutunze, nibajije ndetse ibyo dutunze ni ibihe? Ko mbona ari byinshi. Nasanze dutunze ibintu byinshi kandi bikomeye kandi byose by'ingenzi. Muri byo nashoboye kuvugamo bike. Twavuga umubiri ugizwe n'ingingo zacu zose Imana yaduhaye, uyu mwuka duhumeka, ubwenge Imana yaduhaye, impano zitandukanye Imana yaduhaye, imitungo yimukanwa n'itimukanwa, n'amafaranga. Ko ibyo nibyo nashoboye kuvuga, kandi nawe ushobora kuvuga ibindi. Ntabwo twavuga ari siyasi ngo tubimare, ariko nasanze muri ibyo byose nashoboye kurondora n'ibindi nawe watekereza kubera ko ari byinshi. Naribajije se, nasanze umukoro wa buri wese yakwibaza ngo ese ibyo ni iki dukoresha ibyo byose Imana yaduhaye? Ni iki tubikoresha iki? Harimo umubiri uko twabivuze, umwuka, ubwenge, impano zitandukanye, iyo mitungo yimukanwa n'itimukanwa n'amafaranga tubikoresha iki? Ntabwo rero kubera ko ari byinshi ntabwo dushobora kubivuga byose, gusa twakwibukanya kuko nk'ijambo rijyanye n'umubiri Pawulo yarivuze neza hariya mu Baroma kuri 12 no kuri 1, yaravuze ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo byera bishimwa n'Imana, ngo kuko ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Amen. Hanyuma rero utekereje wonyine ku umwuka duhumeka tutawuguze, ni ikintu gikomeye cyane.
Amen. kugira ngo ubone agaciro kayo nuko iyo ugeze nko mu bitaro nka cya gihe cya covid numvaga abantu bari barahangayitse cyane. Urumva covid yatumaga abantu bagira umwuka wo guhumeka. Ziriya oxygene zifasha abantu guhumeka zikaboneka ari nkeya, abenshi bagiye bapfa kubera ko batazibonye. N'ubu ngubu ku bantu bafite ibibazo byo guhumeka ni ibintu bihenze. Ibyo byose wabitekereje ntibona gukorera Imana. Ubwenge Imana yaduhaye ukavuga ati se niki tubukoresha mu murimo w'Imana? Kuko mu murimo w'Imana nawo hakenewe abanyabwenge, hakenewe mu buryo butandukanye. Kuva na kera abanyabwenge cyangwa se abahanga barakenewe. N'igihe Mose yubakaga ihema, Imana yambwiye ko gushakira abanyabwenge ba Eliyabu na Bezaleli nabo baraje bafasha Mose mu gupima no kubaka ihema. Nta gihe abanyabwenge batazakenerwa mu murimo w'Imana. N'ubu barakenewe. Dukeneye abanyabwenge bashobora gukora igenamigambi ry'itorero, ababitsi beza bizewe. Abanyabwenge barakenewe. Umuntu wese yo kwibaza ngo ese ubwenge Imana yaduhaye niki tubukoresha mu murimo w'Imana? Impano zitandukanye Imana yaduhaye niki tuzikoresha mu murimo w'Imana? Hari abazikoresha neza. Nafashijwe cyane n'indirimbo Mama Rose aturirimbiye y'igiswahili ya kera cyane. Yamfashije rwose n'ubusi bya kera. Nuvuga ko impano ye Imana yamuhaye arayikoresha neza, kimwe n'uyu mama wundi waturirimbiye ndibuka izina rye. Ariko ugasanga muri kino gihe byo hari urumva bo bazidusangije kubera kuko ari impano ibarimo. Ariko usanga hari abantu Imana yahaye impano muri kino gihe yo kuririmba cyangwa se yo gucuranga, ugasanga ubu ngubu basigaye bazigurisha mu murimo w'Imana. Ugasanga impano akabigurisha mu bwami bw'Imana. Ibyo ngibyo ni ibintu bibabaje, ariko ni ugukomeza gusenga Imana. Ni byinshi, ariko rero kuko ntabwo nje kuvuga ibyo byose, nashatse kuko uyu munsi nk'uko umuyobozi yabinsabye twibanda gusa mu buryo bwo gukorera Imana mu butunzi bwacu. Nicyo turebaho uyu munsi, turareba gukorera Imana mu butunzi Imana yaduhaye. Gusa izije izishaka nko kugorana, nta nubwo abantu benshi bazayishimira. Iyo ukoze ku nyigisho zikora ku mafaranga za ziba nkeya mu ikanisa, ugasanga abantu ntibabyishimiye kubera ko bakoze ahantu bakomeye. Ariko ni inshingano zacu zo kubivuga kuko tugomba kubikora kandi tukabikora tunezerewe. Rero hari ibyanditswe byinshi dushobora bivuga ku gukorera Imana mu buryo Imana yaduhaye, cyangwa se uburyo gukorera Imana mu butunzi bwacu. Ni byinshi cyane muri Bibiliya, sinshobora kubisoma byose, ariko ndavugamo byibuze nka bitatu gusa. Ibindi nitugenda tubona uburyo twagenda tubisoma cyangwa se tugenda tubivuga, umuntu akaba yaje kubisoma atashye. Turasoma ahantu hatatu gusa mbere yuko tugira ikintu tuganira. Turasoma muri Timoteyo wa mbere 6 no kuri 17. Turongera dusome muri Malaki 3:7 no kugeza kuri 10. Nanone turongera dusome mu Gutegeka kwa 2 8:12 kugeza ku 8. Naho ngaho dusoma gusa, hanyuma tuganire umwanya muto. Ahambere nabivuze ko ari Timoteyo wa mbere 6 no kuri 17. Haravuga ngo wihanangirize abatunzi bo mu by'iki gihe kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa, ahubwo biringira Imana iduha byose itimana ngo tubinezererwe, kandi bakore ibyiza, babe abatunzi ku mirimo myiza, babe abanyabuntu bakunda gutanga, bibikira ubutunzi buzaba urufatiro rwiza mu gihe kizaza, kugira ngo babone uko basingira ubugingo nyakuri. Amen. Amen. Reka dusome nanone muri Malaki 3 no kuri 7 kugeza kuri 10. Tire yaje nashatse kuvuga ngo mbere ko dusomaho handi tubanze dusome titre. Umutwe w'ijambo aho kuri Malaki aravuga ngo ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana. Usomye iyo titre yonyine irisobanuye.
ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana. Hanyuma rero kuri 7 umurongo wa 7 ukavuga ngo uhereye mu bihe by'abasokuruza banyu muhora muteshuka mukareka amategeko yanjye timuyitondere. Nimugarukire nanjye ndabagarukira ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Nyamara murabaza muti tuzagaruka dute ku 8? Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo ariko mwebweho mwarabinyimye. Nyamara murabaza muti twakwimye iki? Mwanyinye imigabane ya 1/10 n'amaturo. Muvumwa wa muvumo kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanje. Kuri 10 ariho hanyuma akavuga ngo nimuzane imigabane ya 1/10 ishitse mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Ngahe nimungeregereshe niko Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko ntazabagomorera imigomero yo mu ijuru kabasukaho umugisha mukabura aho muwukwiza. Amen. Amen. Reka turangirize mu gutegeka kwa 2. Nashatse ko tubanze kurangiza gusoma tubona kuganira umwanya muto. Mu gutegeka kwa 2 ni 8 kuri 12 kugeza kuri 18. Ngaharera buke ariko ntabwo ndagereza kwihuta. Haravuga ngo numara kurya ugahaga ukamara kubaka amazu meza ukayabamo, inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikaba bigwiriye. Uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa. 17. Uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanje n'amaboko yanjye nibyo byakesheje ubu butunzi. 18 ariho hanyuma. Ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi ufite. Amen. Amen. Muri uyu mwanya mutoya nashatse kuko tuganira ku mpamvu zigera ku 8 zituma tugomba gukorera Imana mu byo yaduhaye cyangwa se tugomba gukorera Imana mu butunzi bwacu. Izo nizo natekereje mu by'ukuri, nawe ushobora gutekereza izindi. Kandi kubera umwanya muto ndagenda nzivugaho buke gusa, ariko kubera kuko iyi nyigisho mvuga ko nayishyize mu byiciro 3, wenda ibyo wumva bidasobanutse uyu munsi ngenda uzabyumva ejo. Uyu munsi ni iby'ibanze ariko ni inyigisho zigenda sinzi ko najita zuzuzanya. Ni inyigisho zigenda zuzuzanya ibyo tuvuga uyu munsi, ejo ibyo tuzavuga bizagenda byuzuza iby'uyu munsi no kugeza ku munsi wa nyuma. Rero uyu munsi natekereje ko twavuga ku mpamvu 8 zituma tugomba gukorera Imana mu butunzi bwacu. Impamvu ya mbere ni urukundo dukunda Imana. Imana niyo yabanje kudukunda mbere ko tuyikunda kuko tutari tuyizi. Imana niyo yabanje kudukunda kuko ijambo ry'Imana rivuga hariya muri Yohana 3:16 turahazi twese twatangiye kwiga muri Sunday School. Wajavuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ubugingo buhoraho. Ikibazo rero tugira ntitujya tubitahura neza ngo tunamenye uburemere bw'icyo Imana yakoze ku bwacu. Tukamera nk'abafarisayo bavuga gusa kuko bakunda Imana cyangwa se babivugishaga umunwa ariko ku mutima bitarimo. Ariko mu by'ukuri turamutse dutahuye neza icyo Imana yakoze ku bwacu, turamutse tumenye neza kuko twari dupfuye tuzi ibyaha n'ibicumuro byacu, turamutse tumenye neza kuko hari umuririmbyi wavuze neza cyane aramfasha turaza kubigarukaho nyuma. Turamutse tumenye ibyo nicyo gituma tugomba gukunda Imana. Rero urukundo dukunda Imana nyuma yo kumenya ko ari mu bugingo, ubu tukaba twitwa abana b'Imana, turasaba natwe kuyikunda. Kandi tukayikunda tutayikundisha gusa umunwa, tukayikunda tutayikundisha gusa amagambo, tukayikunda
tukayikundisha ibyacu byose, tukayikundisha n'imitungo yacu. Hari ikiganiro, mu kiganiro Yesu yigeze gukorana n'umufarisayo wari umwigisha amategeko, murabisanga ari muri Matayo kuri 22 no kuri 37. Ubundi abafarisayo bakunda kugendasha Yesu impaka cyane. Usenge itangira kumva abafarisayo, nageze ngira ngo abafarisayo bari nk'abapagani, abantu batazi Imana, batazi iki, ariko baje kunsobanurira kuko nibo ni ngabo twakwita ba bishop bungu, ngabo twakwita ba apotre bo, abapastori bakomeye. Bavuga kuko nibo barabigisha amategeko, kandi amategeko bigishaga ntabwo yari amategeko ya droit, yari amategeko y'Imana. Ariko noneho bakigisha amategeko y'Imana ariko bagakora ibinyuranye n'ibyayo. Bakigisha amategeko y'Imana ariko ntibemere Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana, bagahora bamupinga. Muri ibyo ngibyo urebye mbere y'ahangaha, mbere y'iki gice hari impaka, hari ikiganiro Yesu yakoranye n'abandi bitwaga ngo n'abasadukayo, bagize impaka, bakoranye ikiganiro na Yesu ku bijyanye n'umuzuko. Mu mpaka bagiye baza gutsinda. Hanyuma rero batsinzwe, wa mufarisayo ko abasadukayo batsinzwe, bo kuko bumvaga kuko ari abanyamategeko, baravuga ati hari aho tuzamufatira ku mategeko kuko atayazi. Noneho umwe wari umwigisha amategeko muri Matayo ufite umwanya wahasoma, noneho ngo yegera Yesu ngo aramubaza ariko ndetse agiye kumubaza ni nkaho amuca nk'umugani kandi ariko kuri. Aramubaza ariko umwigisha mukuru, itegeko rikomeye gusumba ayandi ni irihe? Imana umwami Yesu kuko areba mu mutima, kuko azi byose, azi n'intekerezo z'umuntu, ahita amusubiza igisubizo yamusubije, aratsindwa ntiyongeye no kugira ikindi yavuga. Aramubwira ngo niho hariya muri Matayo kuri 27 ngo nawe aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge. Iryo ni ryo tegeko rikomeye rya mbere. Ngo n'irya kabiri rihwanye naryo ngiri, ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ngo muri ayo mategeko yombi, ngo amategeko yose n'ibyahanuwe niyo yuririraho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Mu bisanzwe mu by'ukuri hari abantu benshi bavuga kuko bakunda Imana, ariko bakabivugisha amagambo, ariko byagera mu bikorwa ugasanga bibaye ikibazo. Ntabwo ngiye gucira abantu imanza, mu mbabarire, ariko ni ukuvuga gusa experience iyo umuntu yagiye abona. Uhereye iwacu, nk'iri iwacu ruguru, abantu bari bazi Imana cyane, bari bazi Imana kuva bamenya Imana, ariko nanone mu buryo bwo kwikorera mu buryo bufatika byashoboraga bake. Abantu ugasanga birabananiye, n'abari bafite ubushobozi ugasanga siko babikora neza. Mu buryo bwo gutanga icyacumi hari abakiranukaga pe, ariko hari n'abandi batakiranukaga. Gatekereza kuko imwe mu mpamvu yatumye abantu bacu bakena cyane ni uburyo tutamenye gukorera Imana mu byo dutunze. Ariko urebye imwe mu mpamvu yatumye kino gihugu dutuye twe mahanga, ndavuga abatuye muri Amerika, impamvu yatumye abantu bino bakira, basobanukiwe n'ibanga ryo gutanga, ibanga ryo gukorera Imana. Rero mu by'ukuri ubundi umuntu ukunda, iyo uje kumuha ikintu ntabwo bigusaba imibare myinshi, ntabwo bigusaba kubitekerezaho cyane. Umuntu ukunda, yaba umwana wawe, yaba umudamu wawe, yaba umugabo wawe, yaba umuvandimwe wawe, yaba inshuti yawe, uwo ukunda ntabwo byakugora kumuha ikintu cy'agaciro. Ariko usanga buri gihe iyo tugeze mu buryo bwo gukorera Imana mu byo dutunze, mu buryo bwo gukorera Imana mu butunzi bwacu, mu mafaranga yacu, mu mitungo yacu yose uko ingana, abenshi birabagora. Ndetse abantu bakavuga ati, hakaba uwavuga ati nuko ndi umukene, ariko uwamba amafaranga menshi, uwamba gukorera 5,000 ku kwezi wenda, cyangwa se 3, 4, bati sinanirwa gukorera Imana. Ariko burya
utashoboye gukiranuka kuri bike no ku byinshi ntabwo wabikiranukaho. Nta kintu nabonye kigoye nko kugira ngo nimba ukorera 5,000 ku kwezi, ni ukuvuga ngo uko uhembwe nimba uhembwe 1,500 ku kwezi nako ku cyumweru, ngo utange 150 ku cyumweru, ku kindi cyumweru utange 150, ku kindi 150. Ibyo ngibyo bikora abantu basobanukirwa, ariko abantu batarabisobanukirwa birabagora cyane. Niyo mpamvu batagomba kuba urwitwazo rwo kuvuga ngo ntiwakorera Imana mu byo utunze kubera ko udatunze byinshi. Rero mu by'ukuri ijambo ry'Imana uyu munsi, Imana irimo iradusaba ngo dukorere Imana neza mu byo dutunze, kugira ngo tuyerekane kuko tuyikunze. Mose yabivuze neza mu Gutegeka kwa 2 hariya twasomye, yaravuze ngo numara kurya ugahaga ukabona ubutunzi bugwiriye. Yabivuze neza, yaravuze ngo uzirinde ngo wowe kwibwira uti imbaraga zanje n'amaboko yanje nibyo byampesheje ubu butunzi, ngo ahubwo uzibuke Uwiteka Imana yawe, kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi ufite. Iki nicyo kintu cyananiye abantu benshi. Umuntu aragenda iyo ari umukene agakunda Imana, akagaragaza ko akunda Imana, akayisenga, akahora mu rusengero asaba, agasaba akazi. Imana yamara kumuha akazi yatangira gufata amafaranga menshi, akabaribagiwe akananirwa kwikiranukira. Nimba ari umuntu ukora ubucuruzi agasaba ko Imana imuha bizinesi nziza, yatangira kunguka akananirwa kwikiranukira ngo yitangire icyacumi cyangwa se n'andi maturo. Icyo ni ikibazo gikomeye. Satani ni umubeshi, ni wese w'ikinyoma, ni umushukanyi. Aragenda rero iyo amaze kubona kuko ubonye akazi keza, iyo amaze kubona ko bizinesi zawe zirimo zitera imbere, atangira gushuka, akatangira kukwereka kuko n'imbaraga zawe zatumye ubigeraho, akakumvisha kuko n'ubwenge bwawe bwatumye ubigeraho, akakwibagiza ko uri umuhisi n'umugenzi muri ino si. Hari ijambo Pawulo yavuze ryiza hariya mu Makorinto ba 2:9-6 ukagera ku murongo wa 9. Pawulo yaravuze ngo umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we, atinuba kandi adahatwa, kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Iki kintu muri no minsi hadutse inyigisho, barimo kuvuga ngo ni inyigisho z'ubuntu, bagenda babuza abantu gukorera Imana, bagenda babuza abantu gutanga icyacumi bitwaje iriya jambo Pawulo yavuze ngo umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we, atinuba kandi adahatwa, kuko Imana ikunda atanga anezerewe. Ntabwo ndi umwigisha wa Bibiliya, turi kumwe n'ababyeyi bacu hano, ariko ibyo nashoboye mu bushakashatsi nashoboye gukora, nashoboye kubaza, nasanze atari ukuri. Ibyo bavuga ntabwo ari ukuri, bagarukira gusa kuri icyo kintu, ntabwo ari byo. Kuko hano muri Amerika batojeje abantu gutanga icyacumi. Nubwo akora bizinesi ye, akora bizinesi yamara agatanga icyacumi, akora ibyo akora nubwo atubakishijwe, nubwo n'abadakijijwe baragitanga. Ariko icyatumye bavuga, Pawulo avuga rino jambo, ntabwo yavuze kuko icyacumi igomba guhagarara, ahubwo yavuze kuko ibyo ukora byose, watanga icyacumi, watanga ituro, utanga ryose, ugomba kuritanga unezerewe. Kuko icyo ukora utanezerewe ntabwo kiba ingororano nziza, ntabwo kiba umusaruro mwiza kuri wowe. Nicyo yashaka kuvuga. Waba ukijijwe waba udakijijwe, ibyo nibyo yashaka kuvuga. Ariko bo abanyamuntu rero bakabisobanura muri ubwo buryo kugira ngo babuze abantu gutanga. Ariko rero mu by'ukuri ikino kintu ni ikintu gikomeye muri no minsi, ni ikintu gihagurukiwe, ni ikintu kirimo kirwanwa, ukibaza impamvu abo bantu bahagurutse ukayibura. Ariko umuntu Pawulo yavuze si ubwo ngubwo yavugaga. Nashatse kugira ngo kubera ko ari ikintu kirimo kugendwaho impaka, murambabarira mbasome nihuta vuba cyane, kugira ngo abantu barimo kuyoborwa n'izo nyigisho z'ubuyobe, Pawulo siko yashatse kuvuga. Ibyo Pawulo yashatse kuvuga, ubuntu Pawulo yashatse kuvuga buboneka hariya muri Tito 2:11 ukageza kuri 14.
impamvu nasomye hari ijambo nakurikiye cyane ku murongo wa nyuma wa 14 niyo mpamvu ngiye kuhasoma. Muri Tito yaravuze ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse utwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi. None se abo bantu kuki nimba ubuntu butwigisha kureka kutubaha Imana bukatwigisha kwirinda irari ry'iby'isi, kubera iki nimba badafite irari babuza abantu gukora? Ngo bukatwigisha kujya twirinda, tukirinda, dukiranuka, twubaha Imana mu gihe cya none. Icyo nashatse nkurikiye cyane ni ku murongo wa 14 yaje gweka ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza watwitangiye kugira ngo aducungure mu bugume bwose, kandi yuhagirira abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite. Aha niho nashatse angiye kuvuga, niho nashatse hatumye nsoma hano hantu. Ubwoko bwe bwite bugira ishaka ry'imirimo myiza. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ubuntu Pawulo yavuze ni ubuntu butwigisha kureka kutubaha Imana, ni ubuntu butwigisha kugira ishaka ry'imirimo myiza. Nibwo buntu yavuze, ariko ntabwo yavuze ubuntu bwo kutubuza gukora, ahubwo yavuze ubuntu butwigisha kugira ishaka ry'imirimo myiza. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hanyuma rero impamvu ya kabiri twavuze ko tuvuga ku mpamvu zigera ku 8, ndagenda nihuta. Impamvu ya kabiri ituma tugomba gukorera Imana mu byo dutunze cyangwa se mu byo yaduhaye ni ugushimira Imana ku ntambara iturwanirira. Amen. Buriya Imana iturwanira intambara nyinshi, izo dushobora kuba twamenya n'izo tutamenya, haba mu buryo bw'umwuka, haba no mu buryo bw'umubiri, mu buryo busanzwe. Hari intambara nyinshi Imana iturwanirira. Imana ikadukiza amasida menshi, Imana ikadukiza indwara nyinshi. Izo mpamvu zonyine utekereje intambara Imana ikurwanirira, yaba indi mpamvu yatuma ugomba gutangira Imana mu byo yaguhaye. Ukumva kuko Imana hari icyo ikumariye, ukumva kuko Imana ariyo ikurinda, ukumva kuko ubayeho kubw'ubuntu bw'Imana, bugatuma wigarurira ishimwe. Ahangaha ntabwo tuhasoma, ariko ni referanse natanga mu Itangiriro 14 kuri 18 kugeza kuri 20. Aha turahasanga urugero rwa Aburahamu. Aburahamu ngo niwe muntu wa mbere watanze icyacumi n'amaturo. Ni icyacumi yagihaye umutambyi Melikisedeki ngo ubwo yari atabarutse amahoro avuye gutabara umuvandimwe wa Loti, ashoboye kugarura Loti n'ibintu bye. Yahuye na mutambyi Melikisedeki ngo atanga 1/10. Amen. Rero Imana ituganirira intambara nyinshi zikomeye. Imana ishobora kuduhumura amaso tukabona intambara iturwanirira, zaba iz'umubiri cyangwa se iz'umwuka nk'uko nari mbivuze. Ntabwo mu by'ukuri twagombye kunanirwa kuyikorera cyangwa se ngo tuyitangire amaturo, tuyitangire 1/10 mu byo yaduhaye. Nubwo gusa ikibazo tugira ni uko twibwira ko ari ibyacu, ni uko twibwira kuko ibyo dutunze twabihawe n'ubwenge bwacu cyangwa se n'imbaraga zacu, tukibagirwa ziriya mpanuro Mose yavuze mu Gutegeka kwa 2. Rero ijambo ry'Imana uyu munsi riradusaba kugira ngo dukorere Imana mu byo yaduhaye, dukorere Imana mu butunzi bwacu, kuko tunayishimira ku ntambara nyinshi turwanirira, tukayitanga nk'ishimwe. Indi mpamvu ya gatatu ituma tugomba gutanga ibya 10 n'amaturo atandukanye yo gushyigikira ubwami bw'Imana, ni ugushimira Imana ku migisha yaduhaye. Amen. Ni ugushimira Imana. Umugisha wa mbere, hari umuririmbyi waturirimbiye neza cyane, byamfashije. Numvishe rwose umwuka w'Imana azagenda akora mu buryo butandukanye. Yavuze ngo ni umugisha ukomeye kumenya Yesu. Amen. Umugisha wa mbere twahawe ni uko twamenye Yesu. Rero gushimira Imana ku migisha iduha, ibyo ni indi mpamvu ituma tugomba gutangira Imana mu byo yaduhaye, tukayitangira amaturo, tukayitangira 1/10 dukurikije ibyo yadukoreye. Ijambo rya mbere, yaduhaye agakiza ku buntu tutari tugakwiriye.
bituma twitwa abana b'Imana tutari tubikwiriye. Ivyo byose ni ibintu bigomba gutuma tugomba kwishimira. Amen. Donc impamvu ya gatatu ni ugushimira Imana ku migisha iduha. Hari n'undi muririmbyi waririmbye ngo uje ubara imigisha Imana iguha ngo uyibare ntizisige n'umwe ngo ahubwo byagutangaza. Iyo ugiye kubara imigisha Imana ikugirira tushobora kuyibara, tushobora kuyirangiza. Unayibaze iyo wakwibuka ukabara yagutangaza. Imigisha ni myinshi. Nanivuze umugisha wo kuyimenya, umugisha nyine kuba ukiriho abandi barapfuye, kuba ukigenda, umwuka yaguhaye, umwuka wazima, uwo ni umugisha Imana igutije muri kino gihe kugira ngo ube wagira icyo uyikorera, ugomba gutuma ugomba kwishimira. Imana kuba yaraguhaye abana, Imana kuba yaraguhaye akazi, Imana kuba yaraguhaye inzu, Imana kuba yaraguhaye amahoro y'umutima, Imana kuba ibyo Imana yaduhaye ni byinshi. Imigisha Imana yaduhaye ni myinshi ntidushobora kwimenya. Ariko rero icy'ingenzi ni uko tugomba iyo dutahuye yose tukamenya ko tugomba gushimira Imana ku migisha Imana yaduhaye. Ntabwo tugura n'Imana ibyo iduha, ahubwo gusa icyo dukora tugayishimira. Ikindi cya kane gituma tugomba gukora Imana mu byo dutunze ni ihame ryo gutanga. Gutanga ni ihame ryo kubira no gusarura. Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, gutanga ni ihame ryo kubira no gusarura. Ibisomye hariya mu Magalatiya 6:7 hazavuga ngo ntimuyobe ngo Imana ntinegurizwa izuru, ngo kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Amen. Pawulo yongeye kwivuga hariya mu Bakorinto 2:9-6. Pawulo yaravuze ngo ubiba bike azasarura bike, ariko ubiba byinshi azasarura byinshi. Amen. Ibyo tubiba mu murimo w'Imana, nimba tubiba byinshi tuzasarura byinshi, nimba tubiba bike tuzasarura bike. Hariya rero twasomye hambere muri Timoteyo wa mbere 6:17 hari amagambo menshi yavuzwe. Hari amagambo narebye agera nko ku 8. Ijambo rya mbere yavuze ngo wihanangiriza abatuzi byo muri iki gihe, ngo be kwibona, ngo be kwiringira ubutunzi cyangwa se ubukungu bwabo, ngo butari bwo kwizigirwa, ngo ahubwo biringire Imana. Imana iduha byose itimana, ngo kugira ngo tubinezererwemo. Hanyuma ijambo ry'Imana icyo risaba abatunzi ni ukuba ngo ahubwo ridusaba kuba abatuzi ku mirimo myiza, tukaba abanyabuntu bakunda gutanga, kugira ngo twibikire ubutunzi buzatubera urufatiro rwiza ngo mu gihe kizaza bikazanatuma dusingira ubugingo buhoraho. Ikibazo cy'ubu ngubu ni uko twibwira kuko ibyo dufite ukibwira iyo ugikomeye wabona ibyawe bigenda neza uzayibwira kuko ariko uzahora. Ariko umubiri uzidushuka mu mwanya muto uzubisiga bikarya abandi, kandi noneho ukabisiga utaranabikoreye n'umurimo w'Imana, ntacyo byabimaze. Ariko urashaka kuvuga ahangaha ni ukwerekana kuko ibidufitiye akamaro nibyo dukoreye mu murimo w'Imana, nibyo bidufitiye akamaro. Nibwo buryo bwo kwibikira ubutunzi ngo buzatubera urufatiro mu gihe kizaza. Igihe kizaza ni igihe uzaba utakiriho. Ariko bazavuga ngo imirimo y'abera, imirimo y'abakoze ngo izagenda iguherekeje. Iyo wibikiye ubutunzi, iyo ukoresheje neza, ni ukuvuga ngo mu gihe kizaza cyagiye uzaba utakiriho, ya mirimo wakoze n'izaguherekeza, n'izakubera urufatiro ruzakugeza mu ijuru, n'izakubera urufatiro ruzakubera ubutunzi bukomeye mu ijuru. Yesu ashimwe cyane. Amen. Indi mpamvu ya gatanu ituma tugomba gukorera Imana mu butunzi bwacu ni ukwamamaza ubwami bw'Imana. Amen. Mu isengesho rya Data wa twese turi mu ijuru
iyo Yesu yavuze yigisha intumwa uko bagomba gusenga habamo ijambo rivuga ngo ubwami bwawe buze. Ubwami bw'Imana ntabwo tuzabusanga mu ijuru buhera hano ku isi. Hano ku isi niho buhera, niho bukorera. Abazaja mu ijuru ni abari mu bwami bw'Imana hano ku isi. Rero burasaba gukorerwa. Ubwami bwose burakorerwa ahantu hose, habaye abami, baba abami lokale, baba abami bo ku nzego izo ari zo zose. Nta bwami budaturisha, nta bwami budatangisha imisoro. Ariko sinumva ukunda ubwami bwo mu ijuru bwo butagomba gukorerwa. Ni ukuvuga ko ubwami bwo mu ijuru nabwo burasabwa gukorerwa. Nimba waremeye kuja mu bwami, ukemera kuba umwe mu bagize ubwami bwo mu ijuru, ugomba gukorera ubwo bwami, kandi ukabukoresha umubiri wawe, ukabukoresha ubwenge bwawe, ukabukoresha ubutunzi bwawe. Ni ukuvuga ko rero iyo uriye icya 10 n'amaturo, ni itegeko, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibindi. Nubwo abanyamuntu ngo barimo gushaka kubisuzuguza cyangwa bagashaka kubigoreka bakabivuga ukundi, ariko icya 10 ni itegeko ry'Imana. Kandi Imana ntihinduka. Hari mu Baheburayo kuri 16:8 hazavuga ngo uko Yesu yari ari ejo niko ari n'ubu kandi ko azahora iteka ryose. Ni ukuvuga ko Imana ntihinduka. Iyo rero utatanze ubutunzi Imana yaguhaye, yagutije, twebwe icyo dukora, twebwe turabajera. Satani azadushuka akatwereka kuko ibyo dutunze ari ibyacu, ariko mu by'ukuri ntabwo ari ibyacu. Twebwe gusa turabajera b'Imana. Ibyo yatubikije, Imana igomba kureba ko uko tubicunze neza, waba wabicunze neza bikaba byiza. Ariko rero umwanzi Satani agushutse akakwereka ko ari ibyawe, uba utangiye hahandi twasubiye mu Gutegeka kwa 2 avuga ko uba wibagiwe. Yavuze ngo uzirinde numara kurya ugahaga ugatunganirwa, uzirinde umutima wawe utazishyira hejuru ngo wibwire kuko imbaraga zawe n'amaboko yawe ari byo byaguhesheje ubwo butunzi, ngo ahubwo icyo uzakora uzibuke ko Imana ari iguhesha imbaraga zikuronkesha buriya butunzi. Ubwo ko rero mu bwami bwo mu ijuru tugomba kumva kuko turi abana b'ubwami, tugomba gukorera ubwo bwami turimo, tukabukoresha imibiri yacu, tukabikoresha imitungo yacu. Nta mpamvu yo kuvuga ngo nimba uri mu bwami wumve kuko utagomba gukora. Ni ukuvuga ngo udakoze uba ugomeye bwa bwami, ariko niba utagomeye bwa bwami ugomba gukora, ukabukorera kandi ukabukoresha imitungo yawe. Ubu ngubu isi yose ituwe na miliyari igera ku 8, ariko ubushakashatsi araho nasomye bavuga kuko abamaze kwemera Yesu Kristo nk'uwo n'umukiza wabo ngira ngo ntabwo baragera ku miliyari 3. Urumva haracyari miliyari zigera kuri 5 zitaramenya Yesu. Ni ukuvuga ko ubwami bwo mu ijuru, ubwami bw'Imana buracyakenewe kwamamazwa. Ni inshingano zacu rero twebwe bamumenye kugira ngo duhuze ubushobozi bwacu kugira ngo dushobore gukomeza kwamamaza ubwami bw'Imana. Hari umunsi ishize naganiriye n'umuhungu uri muri Senegal, ambwira amagambo numva ndatsinzwe pe. Ni umuhungu yari yaragiye muri processus by'abaje hanze hariya Nairobi, ariko afatwa n'umuhamagaro wo kuja kuba missionnaire. Ahita ava mu bya processus, abivamo aja kuba missionnaire, kuja kubwiriza abayisilamu. Yambwiraga ko ari muri Senegal akagira amezi agera kuri 5 atarabona n'umuntu n'umwe, ariko agikomeza gushakisha. Bisabye amafaranga, bisabye ubushobozi, bisabye amatike, bisabye iki. Ni ukuvuga ko rero ubwami bw'Imana nimba twumva koko tuburimo, tugomba kubukorera. Abantu bafite umutwaro wo kubwamamaza, abantu bafite umutwaro w'ivugabutumwa, tukabasapotinga, tukabaha ubushobozi. Mu gihe rero hari abakristo bari mu itorero bumva kuko bazaza baza gusenga gusa, bakumva kuko batagomba gujurira ubutunzi bwabo Imana yabahaye mu bwami bw'Imana ngo babushire mu itorero risapotinge abantu bafite umuhamagaro w'ivugabutumwa, ubwo ni ngaho baba bavuze ati ubutumwa nibuhagararira aho ngaho, kandi ntacyo byaba bimaze. Rero kwamamaza ubwami bw'Imana n'indi mpamvu ituma tugomba gutanga
umutungo wacu mu bwami bw'Imana, mu murimo w'Imana, kugira ngo n'abandi batarakira Yesu umwami n'umukiza wabo ubwo buntu nabwo bubagereho, nabo bashobora gukizwa. Yesu ashimwe cyane. Amen. Indi mpamvu ya gatandatu ituma tugomba gutanga ubutunzi Imana yaduhaye mu murimo w'Imana ni ugufasha imfubyi, ni ugufasha abapfakazi, ni ugufasha abakene, ni ugufasha abatishoboye, ni ugufasha abarwayi, ni ugufasha imfungwa. Hariya muri Yakobo 1:1 no kuri 27 hazavuga ngo idini ritunganye kandi ritaryarya, nako idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana ngo Data wa twese, ngo ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Ni ukuvuga ko rero itorero, imwe mu nshingano y'itorero ni ukumenya abapfakazi, ni ukumenya imfubyi. Mu gihe rero abakirisitu bari mu itorero bakumva ko bashobora kuza gusenga gusa, ariko ntibatanga imitungo yabo ngo ije mu itorero, kugira ngo itorero rishobore gufasha ba bantu batishoboye, barya bakene badafite icyo barya, za mfubyi zidafite kirengera, b'abapfakazi bashoboye babuze ko bagira, bagomba gufashwa n'itorero kuko baba ari umuryango, baba ari urugingo rumwe rw'itorero. Icyo gihe rero wa mukirisitu wumva kuko iwe atagomba gutanga mu byo Imana yamuhaye, icyo gihe aba ari mu buyobe kandi ntabwo aba arimo akora inshingano ze. Inshingano za mukirisitu rero ni uko agomba gutanga amaturo, ibya 10, kugira ngo bije gusapotinga umurimo w'Imana, kugira ngo za mfubyi, baba abapfakazi, baba abakene, baba abantu batishoboye bari muri rya torero, ndetse n'abari muri ka gace batuyemo, nabo ubwo buntu bubagereho, nabo bafashwe babeho. Kuko nicyo Imana iba yaradusigarije. Nimba abandi barapfuye ugasigara, abandi bakaba ari abantu b'ibimuga badashobora gukora, wowe Imana yaraguhaye amaboko n'amaguru, yaraguhaye ubwenge, ugakorera umushahara ukabona amafaranga, ariko irije ryose ukarimira, ukumva kuko utagomba gukorera Imana, ukumva kuko utagomba gusapotinga ubwami bw'Imana, ukumva kuko utagomba gusapotinga itorero ryawe, uba uri mu buyobe. Rero inshingano zacu ni ukugira ngo ni ukwibukanya ijambo ry'Imana, duhora twibukanya buri gihe, kugira ngo imitungo yacu tuyikorere nayo tuyikoreshe mu by'Imana. Hanyuma rero narimo ntekereza ndavuga nti ese ahangaha hari n'indi jambo umwami Yesu yavuze ngiri kuri iyi ngingo yo gufasha imfubyi, abapfakazi, abakene, abatishoboye. Hari ijambo riri hariya muri Matayo 25 uhereye kuri 37 kugeza kuri 35, ngo ku munsi w'amateka, ku munsi wa nyuma, ngo umwami azabwira abari iburyo bwe ngo babwire ati ngo nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha, ngo murage ubwami bwabatunganyirijwe guhereye ku kurema kw'isi. Ngo kuko ngo nari nshonje mukamfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari umushitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Ngo abakiranutsi bazamubaza bati twakubonye ryari ushonje, twakubonye ryari wambaye ubusa, twakubonye ryari urwaye, twakubonye ryari uri mu nzu y'imbohe, ngo tuza kureba. Ngo ariko ngo azabasubiza ngo birya mu gihe mwabikoreye barya bworoheje, ngo nije mwabikoreraga. Yesu ashimwe cyane. Amen. Rero ni inshingano z'abakirisitu rero gutanga mu mitungo yabo, kugira ngo itorero rishobore gusapotinga bano bantu bose bari mu bibazo bingana gutya. Ushobora kubikira mu nzira y'itorero, nawe ubwawe ushobora kubafasha, ugakora inshingano zawe z'itorero, kubaka ubwami bw'Imana, ariko kandi nawe ukanabafasha. Mu by'ukuri simbize kuko utabafasha. Muri iyi minsi twagize ibibazo byinshi cyane mu gihugu cyacu, mu bwoko bwacu. Sindekereza kuko hari umuntu ushobora kuba adafite uwafasha. Turabafite pe, turabafite benshi dufasha, ariko nanone ni inshingano zacu kugira ngo dukomeze dufashe ntituruhe. Kandi iyo nibutse nk'abari mu gihugu abantu bananiwe
gusiga igihugu cyacu bacitangiye hari abantu bagowe hari abantu kandi geste yose mukoze barayishima kandi ikabageraho kandi ugasanga baguwe neza. Ibi mbifitemo experience rwose. Mu minsi y'imyaka 2 ishize nari mu buyobozi bw'amahoro hano muri Amerika, nari nshinzwe departement sociale nzi ibintu ingorane bari abantu bari bafite. Nukuvuga ko impamvu nari mvuze uko niki nuko naratekereje ndetse abantu bangana gutya bahuriye mu muryango ungana gutya bahuriye mu gitaramo kingana gutya nukuzaza bahura gutya gusa bigatambuka gutya. Ese nta kuntu abantu bashaka kwiorganiza muri iyi nibature abantu bakibatura kuko ngo terme vuga nibature nta kuntu abantu bashaka kwibatura noneho inzira ikaba umuyoboro wundi dushobora kuba twagira ikintu na kimwe twakora turamutse duhuza ubushobozi. Nimba twofata nishaka dufate gusa volume y'abapfakazi babuze abagabo babo baburi hariya ku rugamba, ndavuga bariya bose bari ruguru. Turamutse duhuje ubushobozi bwacu mu by'ukuri tituba dukoze umurimo w'Imana, bariya abantu nabo bakabaho ko bishoboka. Hora mukaba bakabura ubushake, ariko ibyo bintu biramutse bishobotse nyamara byakorwa. Ni ikintu ni igitekerezo noha abayobozi bacu baramutse babitekerejeho. Sinzi ngewe kwera impamvu z'akazi duterana buke cyane kuri uyu murongo, ariko mu by'ukuri nakomeje kubitekerezaho ngavuga nti aho kugira ngo tuzatwiga ijambo ry'Imana mu buryo buri teorike gusa, ngira ngo Yakobo yarabivuze hariya kuri 1:22 ngo ntizugapfe kumva ijambo ry'Imana gusa, ngo ahubwo tuzadukora ibyaryo. Kumva ijambo ry'Imana tukaryumva muri teori ntizukora ibyaryo yarigaragaje ngo nk'umuntu wireba mu kirori ngo uza wireba muri wa mwanya ukabona uko usa wakivaho ukibagirwa. Niyo mpamvu rero buri gihe tugomba kuza tuvuga ijambo ry'Imana tukaryigeraho kandi tukagereza gukora ibyo ridusaba. Rero ngaba ni igitekerezo natanga muri uyu muryango duhuriyemo. Mu by'ukuri abantu baramutse bahuje ubushobozi hari icyo abantu bashobora gukora kigafasha bariya bene data bakiri ruguru bari mu bibazo. Ndimo ndihuta amasaha aragiye. Indi mpamvu ya 7 ituma tugomba gukorera Imana mu byo dutunze ni ugushyigikira abakozi b'Imana kugira ngo babone uko bakomeza gukora umurimo w'Imana no gukorera itorero. Kuko mu by'ukuri naboneraho n'uburyo bwo gushimira ababyeyi bacu bamwe turi kumwe aha ngaha, Reverend Noah uhagarariye n'abandi bose bamwe batabarutse n'abandi bakiriho, bakoreye ruguru, bakoze mu gihe kigoye cyane, bakoze mu bwitange bukomeye badahembwa. Ariko nyamara ijambo ry'Imana riravuga kuko umukozi wese agomba guhembwa. Iyo usomye hariya mu Bakorinto wa mbere 9:13 kugeza kuri 4 hazavuga ngo ndimuzi ko abakora imirimo yo mu rusengero ngo batungwa n'iby'urusengero, kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro. Iri jambo abiwacu bari barizi ari kubera kutamenya gukora imirimo y'Imana. Abungeri bacu bagiye babaho mu makondisiyo agoye cyane kandi abantu bari bafite ubushobozi, ariko bakananirwa guhuza ubushobozi bwabo kugira ngo batunge wa mukozi, batunge wa mwungeri wabo, kuko nawe aba yaritangiye umurimo w'Imana. Ariko aya magambo barayasomaga ariko kuyakora bikagorana. Paulo yaravuze hariya muri Timoteyo wa mbere kuri 5 no kuri 14 kugeza ku 8 aravuga ngo abakuru b'itorero barushwa no kuvuga ijambo ry'Imana bahabwa icyubahiro, kandi ngo umukozi wese akwiriye guhembwa. Abantu benshi rero iyo bavuze icyacumi, niyo mpamvu usanga ubu ngubu nk'abapasitori iyo bashaka kwigisha ku cyacumi abenshi usanga batumira abavugabutumwa bakure batari abaho ngaho, agatinya kuvugisha ukuri, agatinya kwigisha abantu ku cyacumi kugira ngo yatangira kubivuga akavuga ati buriya nta kindi barashaka kugira ngo batwake amafaranga aje kubatunga. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nimba yaritangiye itorero agomba guhembwa n'itorero kuko niwo murimo akora. Ariko abantu rero bashaka kugomesha abandi
bakabagandisha bavuga ngo nimba batanga icya cumi ngo nico guheza pasiteri kandi kuva na kera no kuva igihe cy'abarebi igihe cy'abatambyi n'ubundi icya cumi cyari kigenewe abatambyi kuko niwo murimo bakoraga ariko sinumva impamvu uyu munsi iyo bavuge ko abantu bashobora kwanga gutanga icya cumi n'andi maturo ngo bataheza abungeri kandi aricyo kibabeshejeho ari wo murimo bakora nta wundi murimo bakora ahangaha ni ubuyobe mu by'ukuri tugomba kuza tubwizanya ukuri tukabwirana tukabwira abantu bo mu matorero yacu kuko bagomba kwivana mu iyo myumvire iyo myumvire ni imyumvire y'umwana satani ntabwo ari imyumvire y'ijambo ry'Imana rero iyo mpamvu yo gushyigikira abakozi b'Imana kugira ngo bakomeze bakore umurimo w'Imana kandi bakore n'itorero banezerewe nuko nabo bagomba kugira icyo babona gihwanye n'ibyo bakora Yesu ashimwe cyane amen impamvu ya nyuma rero tuza kurangiza igomba gutuma dukorera Imana mu byo dutunze ni ubwishingizi ku mirimo yacu dukora ntabwo ushaka kwasoma ko hariya muri Maraki 3:11 kugeza kuri 12 donc avuga ko iyo dutanga icya cumi n'amaturo tuba dushinganisha ibyacu kuko wanga kubitanga hari igihe umuntu uzanga ugahembwa umara guhembwa ukavuga ngo nimba uhembwa 2,000 ukumva kuko gukora nko 200 ngo amadolari 200 ngo uyatange satani agashaka kwereka ibindi depanse zindi z'imodoka zibiki ukanga kuyatanga ariko rero indyanyi ni nyinshi uzanga kuyatanga mu murimo w'Imana hakitokezea ibindi bibazo bikomeye bikarya ya mafaranga bikayamara kandi utayatanze nyamara iyo uyatanze mu murimo w'Imana Imana nayo iraguproteje hariya muri Maraki niho bavuga ngo nzahana indyanyi nyibahora ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu ni ukuvuga ko iyo ukorera Imana iyo utanga amafaranga yawe cyangwa ubutunzi bwawe mu murimo w'Imana mu kwagura ubwami bw'Imana Imana nayo iproteje ibyawe ikurinda za depanse zose zishobora kuba zaba ukabona ugize umwaka utarwaye imodoka yawe ikabona yagira n'umwaka idapfuye ibintu byawe byose ukabona ko biragenda neza ni Imana iba yaguproteje kubera ko uhayikorera ni ukuvuga ko iyo dutanga ubutunzi bwacu mu murimo w'Imana ni ubundi buryo bwo kubushinganisha ku byo dukora ni ugushinganisha imirimo yacu n'ubwishingizi ku Mana nabyo Imana izibikora kandi ijambo ryayo rirabivuga rero mu by'ukuri tudatinze Pawulo yaravuze hariya muri Timoteyo wa mbere 6:7 yaravuze ngo ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo abantu baza bibeshya cyane abantu bakihenda umwana satani akadushuka akatwereka ko tugifite igihe kinini mu isi akatwereka ko ibyo turimo dukora ari ibyacu bigatuma tubigundiraho bigatuma tugira bya byaha harya muri Maraki bavuze ngo ibyaha by'abantu bakorera mu nzu y'Imana by'ubugugu kuba umugugu ntukorera Imana Pawulo we yaravuze ngo ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kwivanamo abantu barishuka bakibwira bakirundanya ayo mafaranga bakirundanya ubutunzi ariko iyo uvuye mu isi nta na kimwe mu bya bindi byose byakuruhije ntakiguherekeza amazu wubatse ntibayaguhambana amafaranga washatse usize muri konte ntibayagushyira ku ruhande ariko ikiguherekeza gusa nk'uko ijambo ry'Imana rivuze ni imirimo wakoreye Imana niyo izigenda iguherekeza ikazakugeza mu bwami bwo mu ijuru ariko bijya bindi byose waruhiye utakoreye nk'Imana biba imfabusa bisigara birya abandi niyo mpamvu rero tutagomba kumva ibishuko by'umwanzi satani ngo twumve kuko ibyo twabonye ibyo twaronse ubutunzi dufite amafaranga dufite imitungo dufite ngo twishuke ko twayibonye kubera imbaraga zacu kubera ubwenge bwacu ahubwo ngo tugomba kwibuka Uwiteka ngo tukamenya kuko ngo niwe imbaraga zituronkesha buriya butunzi turamutse dutahuye iryo banga Mose yavuze kuko Imana ari iduhesha imbaraga
zituronkesha ubutunzi tubona tikonanirwa kuyikorera mu byo iduha. Hagayi yaravuze hariya muri 2:8, Hagayi yaravuze ngo ifeza n'izanje n'izahabu nazo n'izanje, ni Uwiteka Nyiringabo avuga. Ariko twebwe tuca tubicurika tukumva ko ibyo dutunze tukibwira ko ari ibyacu, titumenye ko byose twabihawe n'Imana. Tukibagirwa ko ntacyo twazanye mu isi, tukanibagirwa ko ntacyo tuzayivanamo. Umwanzi Satani akatubeshya akadushuka, agatuma twibwira ngo imbaraga zacu nizo zituronkesha ubutunzi dufite, tukibagirwa kuko ubutunzi dufite tubukura ku Mana, twebwe turabajera gusa. Ariko rero hari umuririmbyi mwiza wo mu gushimisha, indirimbo zo gushimisha, ntabwo ndi umuririmbyi, ndasoma gusa indirimbo y'115, iyi ndirimbo zivuga ngo nabonye umukunzi mwiza, nahasoma gusa igitero cya kabiri. Igitero cya kabiri rero ngo nabonye umukunzi mwiza, avuga ngo kera yaramfiriye, ngo yaranguze ampa ubugingo, ngo nawe yaranyihaye. Icyo nashatse kuvuga ni akarongo ka nyuma, ngo none ibintu mfite byose ngo ntabwo nkibigundira, ngo ibyo ntunze nanje ubwanje ni iby'uwo mucunguzi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yaba twari dushoboye gutahura ibanga uyu muririmbyi yatahuye, akamenya kuko ibyo atunze atakibigundira, akamenya ko ibyo atunze nawe ubwe ari iby'Imana, titwagombye kugira kuba abagugu mu nzu y'Imana, titwagombye kuba abagugu mu butunzi bwacu. Twagombye kurekura tugatanga, tukaba abanyabuntu kuko ijambo ry'Imana ryadusabye. Icyo dusaba ni uko tugomba kuba abanyabuntu, tukareka guteshuka nk'uko Maraki yabivuze. Hariya muri Maraki yavuga ngo duhora duteshuka, ariko Imana iyo irasaba ngo tuyigarukire, kandi ngo nituyigarukire nayo izatugarukira. Imana ikadusaba ngo ikidusaba ngo tuyigerageze gusa, tuyigeregereshe mu butunzi yaduhaye, ngo maze ngo turebe kuko itatugomororera ngo imigisha yo mu ijuru ngo ikayidusukaho tukabura aho tuyikwiza. Gusa turangije tuvuga ngo twagombye, buri muntu wese yagombye kumenya kuko ibyo atunze atabyihaye, yagombye kumenya kuko turi abajera, Imana niyo nyirabyo. Yagombye kumenya kuko ibyo afite, ubutunzi dufite ntabwo twabonye kubw'imbaraga zacu, ntabwo twabonye kubw'ubwenge bwacu, twabonye kubw'ubuntu bw'Imana, ahubwo tukamenya kubugarurira kugira ngo buzamure icyubahiro cy'Imana, buzamure n'ubwami bw'Imana. Rero mu kurangiza mu by'ukuri ndabatindiye, nagira ngo mbashishikarize gufatanya twese. Biragoye ubutunzi, gushyira ubutunzi bw'umuntu mu murimo w'Imana ntabwo byoroshye, keretse warabisobanukiwe. Ariko kuba umaze kubisobanukirwa biza byoroha, mu by'ukuri biza byoroha. Umuntu umaze gusobanukirwa n'uburyo bwo gutanga icya-10, nubwo yaba ari amafaranga menshi, urayatanga rwose unezerewe, kuko Pawulo yaravuze ngo utange unezerewe. Tujye dutanga umurimo w'Imana, dutange tutagononwa, dutange tunezerewe, nibwo bizatugirira akamaro. Kandi ibyo dukorera hano mu isi, imirimo dukorera hano mu isi, ngo nibwo rufatiro rw'imirimo izatugeza mu ijuru. Kandi imirimo dukorera hano mu isi niyo izaduherekeza ikazatugeza mu ijuru. Yesu abagirire neza, Yesu abahe umugisha. Dukomeze tuzirikane kuko ibyo dutunze natwe ubwacu ari iby'Umwami, ari iby'Umucunguzi wacu. Yesu abagirire neza kandi aduhane imigisha twese, twoye kugundira ku by'isi bizasigara. Pawulo yaravuze ngo ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzayikuramo, ahubwo tumenye kuko ibyo dutunze byose ari iby'Umwami, tubikorera Umwami tugifite imbaraga, dukorera Umwami tugifite uburyo. Ibyo ukoreye mu nzu y'Imana, ubutunzi dushyira mu nzu y'Imana, nibwo tuzasanga mu ijuru. Imana ishimwe cyane kandi ijambo ry'Imana rituganze. Amen.